kuri 30 z'ukwezi kwa mbere 2020 cyangwa ry'umukino wa basketball mu Rwanda ryajyanye ikiganiro n'itangazamakuru ikiganiro gitangiza umwaka w'imikino muri ino federation rigaruka kuri byinshi bitandukanye biri mu bikorwa bateganya muri uyu mwaka wa 2020 birimo maclub ya equipe nationale harimo ibikorwa byinshi bitandukanye ndetse ni action plans bafite muri uno mwaka ya 2019 ndetse na 2021 amwe mu marushanwa azabaza mu mwaka utaha cyane. Umuyobozi w'icyangwa ry'umukino wa basketball mu Rwanda Desire Mugwiza ndetse n'umuyobozi ushinzwe imikino muri no federation cyangwa se vice president w'ino federation ya basketball mu Rwanda ufite imikino mu nshingano cyangwa se ufite komite mu nshingano ze Richard Nyirishema bajyanye ikiganiro itangazamakuru mu cyumba cy'inama cy'inashyira hamwe ry'umukino wa basketball mu Rwanda muri Kigali Arena baganire byinshi bitandukanye mu byo kurikirana muri ano mashusho akomeye cyane muzakoreramo byinshi bitandukanye birimo ibyo mwibaza byinshi birebana n'igikombe cy'intwari kirimo birebana kandi n'imikino iteganyijwe birebana n'ibyemezo bizafatirwa amakipe adafite abaganga kugira ngo bajye bafasha abakinnyi bo mu gihe bitandukanye birebana no kuba Petit Stade ndetse na NPS zigiye kuba zifungwa ese bazakiniraho birebana kandi byinshi bitandukanye ikibazo cya Gibere ese abakinnyi badafite ibyangombwa niba ndetse amakipe yemerwe na federation nangahe ese bekayo amasezerano bagenda no hamwe yo ateyate ni byinshi bitandukanye tugiye kubaha umwanya namwe muhanga amaso muri byinshi bitandukanye kino kiganiro ntekereza ko kiza kubasigira ishusho ngari y'umwaka muri 2019-2020 washyira mu mukino wa basketball mu Rwanda. Banje kubifuriza umwaka mwiza umwaka wa 2020 kandi twizera ko uyu mwaka uzabavamo ibyiza byinshi. Tubifurije umwaka mwiza kandi tubifuriza ibyiza byose muri uyu mwaka. Mwiza nya komite executive ya Ferwaba twishimiye kongera guhura namwe 20 tubageze ibikorwa tuzakora kugira ngo nkuko musanzwe mubizi dufatanye muri ibikorwa byacu tubasabe ko ibikorwa namwe mwabigira ibyanyu tugakomezanya kubikorana nkuko twabikoranye umwaka ushize. Niyo mpamvu muri aka kanya ngira ngo mbanze nsabe vice president ushinzwe amakompetisiyo abagezeho ibyo bikorwa ndetse na turimo turimo yo kwibuka intwari z'igihugu. Nkuko mwagiye mubikurikirana turimo dufite cyangwa ibikorwa duteganya mu mwaka ni byinshi ariko nifuza ko dutangira kuri turimo irimo kuba cyane cyane ko igiye kugera ku musozo wayo. Irushanwa ry'intwari z'igihugu yitabiriwe n'amakipe 13 y'abahungu n'amakipe 5 y'abakobwa. Hari hatumiwe amakipe yose ariko aya niyo yashoboye kutwemerera ko azitabira. Ku minsi 4 tumaze dukina ngo y'abahungu twashize muri pool enye y'abakobwa bahura twita round robin aho buri kipe ihura n'indi. Amakipe yari yatumiwe yashoboye yose kwitabira uretse ko ikipe ya Patriot niyo yari yandikishije ariko itashoboye gukomeza kubera yahawe impagagiri ariko ubundi nta kindi kibazo cyavutse. Ibihembo biteganyijwe hateganyijwe ko hazatangwa ibihembo ku kipe ya mbere n'iya kabiri. Ibyo bihembo tukaba twarabibonye mu nkunga ya Cheno akaba ari cyo kigo kijyanye gikurikirana ibijyanye n'imidari ihabwa intwari. Ibyo bihembo ngira ngo twabibagejejeho ikipe ya mbere zabone 500 ya kabiri ibone 300 kandi amakipe yose yitabiriye yashoboye guhabwa byo nakwita contribution kuri transport. Nama competition dufite ampereye ku mikino iteganyijwe muri saison ya 2019-2020 ku ma competition twari dufite muri Ferwaba ya mbere yashoboye kuba ijyanye na pre-season yarangiye muri December umwaka ushize. Indi National League yatangiye tariki 17 z'ukwa mbere ubu tuzayisubukura mu cyumweru gitaha kwa gatanu azaba ari tariki 7 z'ukwezi kwa kabiri. National Heroes Tournament ni turimo turakurikira izarangira ku cyumweru tariki 2. Hari tournament yo kwizihiza umunsi w'abagore ariyo Women's Day Tournament izaba tariki 5 kugeza tariki 8 kwa gatatu. Hari Genocide Memorial Tournament iteganyije mu kwezi kwa gatandatu nayo
format twifuza ko izakomeza nk'iyo twe twakoze ubushize aho dufata iminsi aho kugira ngo ibi byumweru bibiri tukazabikora mu cyumweru kimwe akaba iminsi ikurikirana ku buryo ihita irangira. Hari Legacy Tournament izaba mu kwa 10, hakaba Agaciro Tournament izaba mu kwezi kwa 11 na All Star Game izaba mu kwezi kwa 11 tariki 3. Kuri international competition yes, muzi ko umwaka twawurangije hostinga qualifiers za Basketball Africa League. Ubu Patriot yamaze kuba qualified ikazitabira iki cyiciro kizahuza amakipe 12 ya mbere yitwaye neza, kikazaba hagati y'ukwezi kwa 3 n'ukwezi kwa 4. Ubu amatariki ntabwo aramenyekana naho izabera. Icyo tuzi gusa nuko muri iki cyiciro nta mukino uzabera mu Rwanda, so imikino yose Patriot izasohoka ikine mu yindi mijyi yo muri Afrika ahantu hatatu, then niyaba qualified nibwo tuzagera ku cyiciro cya nyuma finals izaba mu Rwanda, aho amakipe 4 yitwaye neza azaza mu Rwanda kina demi finale na finale mu kwezi kwa 5. Afrobasket 2021 muzi ko izabera mu Rwanda, ariko habanjirijeho za qualifiers zaratangiye mu kwezi kwa zatangiye mu kwezi kwa 11, ariko ubu hagiye kuba izindi za mu kwezi kwa 2, ariko u Rwanda go ruzitabira amajonjora azaba mu kwezi kwa 11 mu matariki 27 kugeza 29. Ntibaravuga aho izabera, ariko muzi ko turi muri groupe ya Nigeria, Mali, Rwanda na Algeria. Under 18 abahungu n'abakobwa hateganyijwe ko hazaba qualifiers. U Rwanda rurifuza kuyakira, ariko turacyategereje ko baduha confirmation. Iramutse yakiriye duteganya ko byaba mu kwezi kwa 6 cyangwa kwa 7. Kuri Afrobasketball ubwo nitwamara kuba qualified hazaba na final phase ku bakobwa no ku bahungu. Y'abakobwa izabera muri Egypt, y'abahungu ibere muri Guinea Equatorial. Hateganijwe na African Club Championship y'abategarugori izaba mu kwezi kwa 10 2020. Ku zindi activité ziteganyijwe hari izari zisanzwe zihari, hari nizo twifuje ko zakongerwamo. Mu zari zisanzwe zihari hari Junior NBA League y'abatarengeje imyaka 15. Turacyafite amasezerano na NBA Africa, tukaba twifuza rero ko izakomeza ikaba, ariko kuri inshuro ikaba igihe kirekire. Akora impamvu twifuza ko izaba mu kwezi kwa 3 kugeza mu kwezi kwa 9. BK 3on3 Junior League nayo izakomeza y'abatarengeje imyaka 17 abahungu n'abakobwa, nayo twifuza ko yaba ndende kurushaho, kuko no masezerano twe twagiranye na BK bifuje ko twajya ku masite arenze aho twateguye mbere, ku buryo visibility ari ya BK, ariko natwe gushobora kugera ku bana benshi batuye ahantu hatandukanye mu gihugu nabyo twashobora kubigeraho. Hari ibyo twita amakamp yagiye aba, ariko twifuza ko agaruka. Hari Giant of Africa, muzi ko umwaka ushize itashoboye kuba, ariko uyu mwaka twabonye confirmation ko izaba mu kwezi kwa 8. Hakaba ariho Basketball Without Borders, nayo ni muri uko kwezi twatagetingaga ibiruhuko by'abana. Hari ikindi cyitwa Mini Basketball Forum, aho tuzahuza abana bageze kuri 400 bari hagati y'imyaka 5 kugeza ku myaka 12. Tukaba twayifashijwemo tuzayifashwamo na FIBA. Turacyategereje confirmation ya nyuma, ariko bisa nkaho bizemezwa, kuko harasigaye kumvikana gusa ku bijyanye n'amatariki tuzabikoreraho. Hari rero za holiday camps zisanzwe ziba, nazo zizaba ariko ku buryo bunoze kurushaho, cyane cyane ko hifujwe ko aho camp zigenda zibera nyuma zajya zirangizwa na competition, ku buryo kunze kuri kategori z'abana bose tugenda dushobora kubahuza, atari gukora camp gusa, ariko nyuma hakaba no kumenya abana bagenda bazamuka binyuze muri competition. Mu zindi project mo turategura
hari ikijyanye na strategic planning ya federation. Ni gahunda turimo turategura federation ariko ku buryo bw'imyaka 2 cyangwa 3 tufashijwemo na FIBA. Hari inzobere zaje mu Rwanda zaje ubwa mbere, abo rero ni nakazi dufitanye hafi nk'amezi 3 ari imbere. Ubazagaruka mu kwezi kwa 3 kugira ngo dushobore kunoza iyo gahunda twihaye, dushaka iyo genamigambi ya federation twihaye dushaka gukora. Ikindi nuko muri uyu mwaka dushaka gutegura neza ikijyanye na division ya 2, kuko bigenda bigaragara amakipe agenda yiyongera, ariko kuko tutari dufite second division ugasanga amakipe ntafite ahantu anyura ngo ashobore kuzamuka ajya mu cyiciro cya mbere. Ubwo rero muri uyu mwaka no kunoza amategeko ku buryo sezikurikira bizaba bishobora gushyirwa mu bikorwa. Ikindi ni kijyanye na junior league. Iyo mvuga junior league ni abatarengeje imyaka 18, nubwo twagiye tuvuga za junior NBA twarengeje 15, z'abatarengeje za 3-on-3 za under 17, ariko nta league dufite igaragara isa nkaho itegurira za division z'aba senior abakinyi. So tuba tufite abana ariko nta hantu hari competition izwi bashobora kunyuramo. Iyi rero junior league turimo turayitegura ku buryo ishobora gutangira mbere y'uko umwaka urangira cyangwa se yatinze yatangira n'umwaka utaha. Ibi ni project dufite mu nzira ziri imbere, minsi iri imbere. Ikindi ni kijyanye na inter university games. Ni tournament izagihuza cyangwa competition izagihuza ama university, yaba ari ya leta cyangwa se yabigenga. Hari bwa mbere byasanga bikorwa ariko byaje kugira aho birahagarara. Twumvaga rero twakwiye gufatanya n'ayo ma university iyi basketball cyangwa iyi competition ikasubika ikabyuka, tukaba turimo turayishakira sponsor kandi dufite icyizere ko uyu mwaka bizatangira. Bishobora gutangira wenda amakipe yose atashoboye kuboneka ariko bigatangira umwaka utaha bikazaba byaramaze gufatisha, akaba ari competition izahoraho. Ikindi nubwo twatangije 3-on-3 umwaka ushize twayikoze ku cyiciro kimwe cy'abatarengeje imyaka 17 gusa, ariko uyu mwaka dushaka kongeramo ni aba senior. Ikaba ari competition izagihoraho kandi kanyura mu gihugu cyose, ku buryo no muri competition tuba dutumirwamo haba ari ku rwego rwa zone cyangwa se rwa Afrika, tuzaba tugenda dushobora kuyitabira kandi byanyuze muri competition igaragara yabereye hagati mu gihugu. Iyo gahunda dufite muri uyu mwaka, ama activity dufite ku buryo buri detaye. Bijyanye na tunwa cyangwa se tournament y'abagore yo kwizihiza umunsi w'abagore, nkuko wabivuze neza, ntabwo umunsi w'abagore ukwiye kwizihizwa n'abagore gusa. Ibyo rero tumwe turabitegura muri ubwo buryo. Ku bijyanye na inter university, ntabwo duteguye iyi competition, ntabwo turimo turumva ko ari uko expose impano zabo gusa. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu agiye muri university, kenshi ajya muri university afite imyaka 19 20 kuzamuka. Ubundi niyo myaka y'umukinyi, niyo myaka umukinyi wenda yagiye atozwa abatangiye igihe cyo kwigaragaza, kuko nibwo bakomeye, nibwo mu gihagararo wenda babifite tayi ihagije y'ubukure. So birababaza rero usanga icyo cyiciro tugiye muri university usanga nta competition izwi ibimo kuba. Turifuza cyane ko iki kintu gitangira, kuko n'ahandi hantu hose biba bitanga umusaruro munini cyane. So ntabwo ari kuberekana gusa, ni ukumenyekanisha amashuri, ni gukangurira abantu gusoma muri sport, gukangurira ama university gukoresha kugaragaza impano bafite muri basket. So twumva ko izatanga umusaruro kandi twizeye ko namwe muzadufasha kumenyekanisha Heroes Tournament aho Patriots itashoboye kwitabira,
muzi ko bari bafite match muri poule zabo bafite match ebyiri. Match ya mbere ntibayitabira ku mpamvu twumvise, ariko batigeze batwandikira bavuga ko hari umukino bashaka gukinisha ariko tutabemereye gukinisha. Uwo mukinyi akaba ari Gilbert Nijimbere, umukinyi wari usanzwe ari muri IPRC Kigali. Uwo mukinyi rero ubwo shampiyona yatangiraga, muzi ko tubasaba yuko buri ekipe yandikisha abakinyi babo. Uwo mukinyi yanditswe ku maliste abiri, yandika kuri liste ya IPRC Kigali, yandikwa no kuri liste ya Patriot. Ubundi nta kibazo gihari ko za transfer zibaho, ariko twiha umwanya wo gusuzuma izo dossier tugasaba n'amakipe aba yatanze mu maliste gutanga ibyangombwa bijyanye n'izo transfer zabaye. Kubera rero iriya Heroes Tournament yabaye iyo process itararangira, kandi specifiquement kuri iriya case ya Nijimbere akaba yari kuri liste ebyiri, dusanga ntabwo byaba ari byiza yuko tumwemerera ngo akine muri ekipe imwe kandi ikibazo cye kikiri questionable, kikirimo ikibazo. Niyo mpamvu twatanze kandi twabisobanuriye amakipe bireba mbere yuko bakina, ariko bo bifuza ko akina ku ngufu, ubwo turabihakanira nuko baje guhabwa forfait. Ubwo wahaye forfait kuri match ya mbere bahabwa na forfait kuri match ya kabiri. Nta ngaruka mubona ku byagize wenda kuba Patriot itaritabiriye, nta c'est regrettable, ntabwo tuba tubyifuza, ariko n'amategeko agira kugira ngo yubahirizwe. Icyo twe dukora mu nshingano zacu nka federation nuko ayo mategeko tuba twarashizeho twarishyiriyeho yubahirizwa, akaba ariyo mpamvu bahawe forfait. Follow up y'iki kibazo cya Giberi, ku munsi w'ejo twari twabatumije, ariko twabatumije ku busabe bwa Patriot, bwari bwatwandikiye busaba yuko twabafasha kubahuza na IPRC mu nshingano zacu nka federation. Mbere yuko tujya gufata imyanzuro tuba dushaka no kubanza guhuza abantu, twakosora amategeko akurikizwa, noneho hagira igihe binaniranye tuvuga tuti reka natwe dufate umwanzuro ku side yacu. Ikiza rero cyavuyemo nuko bose impande zose zashoboye kumva concern ya buri ruhande bijyanye na division 2. Icyo twe tugamije no gutangira gushiraho amategeko, ariko ntibizabatangaze yuko niba dusanze ari ngombwa ko amakipe amanuka, ubwo tuzayibamenyesha, tubimenyeshe n'amakipe, ariko amategeko yose iyo tugiye kuyasohora yemezwa na Assemblée Générale, so ntabwo aba yibanga, abantu bose barabimenyeshwa. Ibyo kenshi tuba dusaba amakipe yagiye kwiyandikisha, hari kwandikisha equipe ko yasanzwe yandikishwa nayo arimo muri competition, nayo arasubira akavuga ko azakina iyi competition iyi National League. Ikindi tuba dukeneye declaration y'umukinyi, so umukinyi ategerezwa kuvuga ati jewe uyu mwaka nzakina muri equipe, uniform ihari ategereza gusinya kugira ngo dukemure ikibazo cyo kuvuga ngo equipe ishobora ko yamutanze kuri liste ariko batabyifuza. So nibura iyo tubonye declaration tumenya aho umukinyi yifuza gukinira. Ikindi tumusaba ibyangombwa kenshi bijyanye n'amazina yabo no kumenya umwirondoro we, kugira ngo ejo bundi tutazagira ikibazo kijyanye nuko umuntu yahinduye ibyangombwa tudafite record. Ikindi ni release letter isabwa ku mukinyi wakorewe transfer. Iyo release letter rero iba hagati ya equipe, isabwa na equipe ishaka gukinisha umukinyi w'umwaka, isaba uwo equipe yararimo. Iyo release letter nayo iteza kuba signed n'equipe yaturutse n'ivuga ko uwo mukinyi yimurekuye. Kubijyanye n'abakinyi baturuka hanze abo twita bisaba international transfer, FIBA yashizeho amategeko mashya, nakwita ko ari ku buryo kwikoranabuhanga, aho baba bifuza ko dukora transfer online. So ntabwo ari ugutereta umuntu ngo uzandike uyu mukinyi, twebwe nka federation twandikira federation iyo mukinyi yararimo, club ye barizwa niba ari muri Congo niba ari muri Uganda, tugakora request online tugabona igisubizo online. Iyo kenshi rero hamaze iminsi 7 batabasubije, automatic umukinyi muramukinisha. Izo ka turazifite ku banyamahanga, abaturuka muri Congo, abaturuka i Bugande, makingira mwabonye ko abakinyi barimo kuza ari benshi. Iki nacyo ni ikintu kiteza gusobanuka, kuko iyo udakoze request ntabwo ushobora kuvuga ngo nabonye ubundi buryo mu zindi nzira
zo kuririza ngo umukinnyi bitanyuze ku online, kuko ibi FIBA niyo ibijera automatiquement, ni FIBA Monde ntabwo ari FIBA Afrique. Hari ibyo rero twifuje nuko uyu mwaka twashiramo imbaraga cyane ni ibijyanye na sante cyangwa se ubuzima bw'abakinnyi. Ubundi byari mu mategeko, ariko uyu mwaka tuzashiramo imbaraga nyinshi cyane. Mu nama twakoze n'abahagarariye amakipe n'abacoach, twabahaye ko kugeza ku itariki ya kabiri y'uku kwezi kwa kabiri kugiye kuza, buri mukinnyi bakwiye kugaragaza ikijyanye na health insurance. So ni ubwishingizi bwo kwivuza. Ibi twayishyizeho kuko twagiye tubona ko uko hagenda havuka amakipe menshi, ubwo hagenda ba competition irushijeho, ubona harimo risk nyinshi zo kuvunika, ugasanga rero ntabwo dufite uburyo bwo gukurikirana niba hari umuntu yagize ikibazo, ugasanga buri gihe aravuga teske ni federation izamuvuza cyangwa se ni equipe. Hano turabisobanura neza igihe cyo kuvuza abakinnyi, responsibility ni ya club. Akora impamvu twe tubasaba yuko mbere yuko umukinnyi akina, buri mukinnyi wese ateza kugaragarizwa ikarita y'ubwishingizi azaba afite. Ibi bizakurikizwa kuva ku munsi wa mbere wa shampiyona tugiye gusubiramo kuva tariki 7. Utazaba yifite ntabwo azakina. Ikindi ni kijyanye na license card, ikarita ya license. Ubundi wajya wasanga dufite ikibazo cy'uko hari bamwe badafite amakarita, cyangwa ugasanga yagiye ku kibuga adafite ikarita, ugasanga biragora kumenya neza uwo muntu urimo gukina niba amazina yaguhaye ari we uzwi. Iri rero twabishizemo imbaraga nyinshi cyane. Umuntu uzaba udafite license card ku munsi tuzasukuraho shampiyona ari tariki 7 ntabwo azakina. Ibintu twabibwiye ama club. Hari ikindi kijyanye n'abacoach badafite za level, badafite certificate zemewe zo gutoza. Tuzi ko bahari mu ma club, ariko kuko dusanzwe dufite gahunda zo guhugura abacoach, twumvaga gukomeza gukoresha abacoach badafite certificate zabigenewe nayo ntacyo turafasha, kuko umuntu azajya avuga ati ni gukiniga kandi cyangwa ashaka iyo certificate kandi n'ubundi nta kazi ifite. So ubu rero utazaba twabitanze mu mategeko amaklub arabizi, ariko bizakurikizwa. Umutoza utazaba ufite nibura na level 1, twahereye kuri level 1, ariko umwaka utaha cyangwa imyaka 2 itaha tuzagenda tuzamura. Utazaba ufite coaching level 1 ntabwo azaba yemerewe gutoza. Bitamufite ikipe izamufite ni ukuvuga ngo ntabwo uzafite umutoza. Ibyo nabyo bizakurikizwa, bizashirwa mu bikorwa guhera ku itariki 7. Umuganga wa equipe twari dusanga tubisaba, ariko bigakorwa nk'umuhango, kuvuga ngo namwandikishije ariko ku munsi wa match ntaho hari. Umuntu akibaza ati se twamwandikishije iki niba ku munsi wa match abadahari? Ntabwo dukeneye umuganga uzajya bavuga ngo yarwaye bamuhamagaye kuri telefone. Umuganga tuba dukeneye ni wa muganga iyo habaye ikibazo ku kibuga ashobora ko intervena akatugira n'inama cyangwa agira inama y'abari aho ku kibazo kibaye uko twari tubigenza. Icyo rero twahaye kuko tuganiraho n'ama club yavuga ati hageze dufite umuntu umwe kandi nawe asanga afite akazi, tigere mwapanze match zose ntabwo ashobora kuboneka muri match zose. Icyo twabasabye rero nuko baduha list y'abantu bageze kuri 3, yaba ari muganga cyangwa nurse cyangwa physio, dushobora gushira kuri list ku buryo bo bajya basimburana, ariko iki kintu kizajya kiba checked kuri buri game, ko ikipe nk'uko ifite umucoach, ifite assistant coach, ariko ifite na muganga uri ku kibuga. Ibyo bizaba check. Tutayifite nabyo hari ibihano tuteganya tuzajya tugenera equipe idafite uwo muganga. Ibyo rero biri mu mategeko byamenyeshejwe mu equipe, ariko turashaka gushaka imbaraga cyane muri uyu mwaka kugira ngo tugende tuzamura urwego tukinamo, hatavuka ibibazo cyangwa se tuhora tudindira tutavansa. Ibyo twishimira ni byinshi, kuko ibikorwa twateganije mu mwaka w'imikino w'2018 2019 twabigezeho hafi 95%. Ni ukuvuga ko kuri twebwe ibikorwa byose byarakozwe, kandi nk'uko mubizi tunabashimire ko
uruhare rwanyu rwabaye uruhare runini kugira ngo amatungo yose uko twayateguye yarabaye kandi agenda neza, ndetse n'ayo tutari twarateguye ariyo twavuga nka second round ya BAL yabereye inaha, mwabonye ko nayo yagenze neza. Ni ukuvuga ko rero twishimiye ibikorwa twagize, kuko niba twebwe twikorera evaluation tugasanga dufite hejuru ya 95, ni uko biba byaragenze neza, cyane cyane ko noneho n'umwaka wa mbere twari dukoranye n'umuterankunga wa Banki ya Kigali, umufatanyabikorwa, akaba ari na kimwe cyatumye ibyo bikorwa byose twateganyije, kuko noneho ntabwo twari dufite ikibazo cyo kuvuga ngo budget, byagenze neza kandi turizera ko noneho bizanarenga 95%. Ibibuga kuko Petit Stade igiye gusanwa ni ikibazo kuko tugiye guhura nacyo, ariko ni ikibazo tuzabonera umuti. Wenda ntabwo imikino izagenda neza uko twabyifuzaga, ariko noneho dufite na arena, ntabwo bayubakiye nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabivuze, ntabwo ari iyo kuzamo kuri Noheli cyangwa kuri Bonane, ni imikino nayo izakoreshwa, n'ibindi bibuga twari dufite bizakoreshwa. Ikibazo cy'ibibuga ubu ni ukuvuga ngo ni ibibuga byo hanze, ariko hakiyongeraho na arena tuzajya dukoresha. Turabona ko ni iby'igihe gitoya, kandi tujye twemera impinduka iyo tuzi ko ari igihe gitoya, ahubwo noneho zikazabyara ibindi byiza. Kugeza ubu ngubu muri Ferwafa kontra twemera ni za UGB, ni za 30+, ni za Tigers na Shoot for the Stars, nizo twemera. Izindi kontra zose amaklub afite ntabwo tuzemera twebwe, kuko hari amategeko yashyizweho na Assemblée Générale yo mu 2018 yuko kontra yose idasinyweho na federation, ndetse twohereje format yuko ayo makontra agomba kuba ameze. Kugeza ubu rero ndagira ngo bibatangarize, nayo ma equipe ane twemera kontra zabo, izindi zose ni kontra umukoresha ajyana n'umukozi we. Ni haba ikibazo hagati y'uwo mukoresha n'umukozi we, hari amategeko y'igihugu ashinzwe kontra. So twebwe zo twemera ni za maklebe ane. Ndagira ngo tuvaneho urujijo, ibyo tubabwiye ni nabyo twabwiye amaklebe. So nakiri n'iriya case ya Patriot na IPRC Kigali, iyo umunyamuryango akubwiye ngo fasha umpuze na kanaka n'abanyamuryango, twebwe turabikora kuko tubisabwe n'umunyamuryango. So niba nanirwa kumvikana, hari icyo amategeko ateganya. So muri make bibe clear, ni amakontra ane kugeza uyu munsi muri Ferwafa twemera y'ayo maklebe mbabwiye. Ayandi yose ntabwo tuyajyamo. Umukinnyi yaba yasinye kontra eshatu, iyo tutayishyizeho umukono, ubwo hari amategeko agenga umukozi mu gihugu, bazayiyambaza. Kugira ngo rwose icyo ngicyo tugisobanure neza. Badusabye ko tubafasha ngo tubahuze, nk'abanyamuryango twarabafashije. Ubwo kubafasha nibirangira ntibabashe kumvikana, twebwe hari amategeko tuzagenderaho. U Rwanda ruzakira aya marushanwa mu kwezi kwa gatanu. Kuri twebwe nk'igihugu hari inyungu tubifitemo, kuko iyo ushobora kwakira ama equipe ane ya Afurika akomeye, ya mbere muri Afurika, icya mbere bizazamura umukino wa basketball, kuko abana bazaza kureba, urubyiruko ruzawureba, buri wese arifuza kugeraho abo bantu bageze. Ikindi no ku rwego rwa federation, buriya iyi mikino nk'iyo yabereye aho, hari ibikoresho biza muri federation bifasha muri development ya basketball, ndetse turacyaganira nabo ko mbere yuko banaza hari n'amahugurwa yakorwa ku batoza bacu, kugira ngo noneho tugire icyo nk'igihugu kizakira iyo mikino, tugire icyo dusigarana mu rwego rwa tekinike. Mu kirekeranye n'ubukungu, iyo uzanye abantu barenga 200, BAL Basketball African League akaba ariyo
ifata byose, ibacumbikira mu mahoteli, ibaha transport, iba ikora byose. Ni ukuvuga ngo hari n'amafaranga aba yinjiye mu gihugu ari amahoteli, kuko ni nayo mpamvu mu bukerarugendo harimo na Visit Rwanda. Gusura igihugu hari icyo igihugu cyinjiza. Ntekereza ko kuba nk'ubu sinanabahisha barateganya ko bazafata amahoteli y'inyenyeri 5 atatu. Mutekereze amafaranga azasigara mu gihugu. Ni nayo mpamvu rero ubuyobozi buhora budushishikariza mugerageze kwakira imikino kugira ngo abo bantu baje, ahubwo dushyire n'ubukerarugendo bugendeye kuri siporo, uburyo abantu baza bataje muri basketball gusa, ahubwo hari n'ibindi bikorwa bashobora gusura byo kumenyekanisha igihugu. Ubwo rero urumva ko ni inyungu nyinshi navuze ziri kuri basket gusa, ariko noneho no ku gihugu. Ama equipe ubwayo atarimo abashyitsi bazaza, ntabwo niba bavuga ngo turateganya gufata amahoteli atatu, muri umuntu ufite transport company, muri ama restaurant, murebe ibintu byose bizasigara mu gihugu. Twumva rero kunyongera y'ibyo, iyo hari ikintu kinjiye mu gihugu ni ku nyungu ku banyarwanda bose, bitari kuri basketball gusa. Twebwe muri Ferwafa iyo dufite amatunwa yaba under 18, under 16, twandikira ambasade tuyibwira amatunwa dufite kugira ngo imenyeshe abanyarwanda bahari, tunababwira ibisabwa kugira ngo umuntu abe uwo mwana twifuza, tukababwira ibisabwa kugira ngo bamenyeshe diaspora iri mu bihugu ambasade zacu zirimo. Ngira ngo mwagiye mubona ko hari abana bagiye baza mu Rwanda gukinira equipe nationale bavuye, hari ugeze kuva mu Bubiligi, hari abavuye muri Amerika, hari abavuye muri Canada. Abo bose ni muri iyo nzira twanyuzemo, kandi n'ubu ngubu hari n'abandi duteganya ko bazaza. Ngira ngo no muri equipe nationale y'abakuru hari uwavuye mu Busuwisi, hari uwakiniye Patriote wo muri Canada. N'izo nzira zose zinyuramo, ariko noneho turimo kugenda tumenyesha za ambasade. Twarabitangiye nubwo bitari byagenda neza cyane, ariko turateganya ko tuzashyiramo imbaraga. Babwira rero ko tugerageza guha information ambasade kugira ngo za ambasade kugira ngo zimenyeshe abanyarwanda bari muri ibyo bihugu. Urupfu rwa Kobe nk'abandi uretse nko kuba Ferwafa, n'abandi bose bakunda siporo, n'abandi bose bari mu buzima barababaye, ariko kuri twebwe ni igihombo gikomeye muri basketball, kuko aba bana bose barimo gukina, ndatekereza ko buri wese yakinaga avuga ngo areba Kobe. Numva ko ari mu kibuga ukuntu ari indwanyi, iyo ukuntu yashakaga gutsinda, ukuntu yifuzaga igihe cyose gutsinda, ari hanze y'ikibuga, imico yari afite kubana n'abantu, ni ibintu muri basketball hose ku isi badashobora kwibagirwa. Ku ruhande rwacu rero nka Federation ya Basketball, ni nayo mpamvu mwabonye ejo mbere y'uko umukino utangira twabanzaga kumwibuka. Bwari uburyo bwo kugira ngo tumuhe icyubahiro, kuko ni umukinnyi abantu bose bazi uyu mukino bareberagaho. Ntekereza ko uretse n'abazi umukino wa basket cyangwa banawukinnye, n'abandi bose ku isi bazi yari umukinnyi w'intangarugero, kandi buri wese yifuza kuzamera nkawe. Murumva rero byaratubabaje, ariko nta n'ukundi twabigenza. Gusa icyo twifuza ni uko ibyo yakoze, ibyo asize byadufasha kubaka basketball yacu, ari iki gihe n'igihe kizaza, kuko yasize ibikorwa byiza kandi bigaragara. Gusoza ndagira ngo twongere tubashimire umwanya wanyu, ndetse tunabasaba ko ibikorwa twabagaragarije twifuza muri uyu mwaka, nk'uko dusanzwe dufatanya, ko ibikorwa rwose mwakongera mukabigira ibyanyu, ndetse tubizeza ko natwe tuzabafasha kugira ngo ubu bufatanye hagati ya Ferwafa n'itangazamakuru rya siporo
bukomeze butere imbere, ndetse twaba twifuza ko bajya tworoganiza byibuze rimwe mu mezi abiri ikiganiro nk'iki, tutagombye gutegereza ko hari event zaba zihari. Aba rero shoje bashimira kandi bifuza umugoroba mwiza. Murakoze.